Yes, ndagusuhuje kandi nkwifurije gukomeza kugira ibihe byiza. Tuje kuvuga ku buryo wakoreramo amafaranga mu kureba video byonyine. Turakoresha iyi application iri hano, niyo tugiye gukoreraho, hanyuma tukareba uko ikora ndetse n'uko uraza kuza kubikuza. Yes, uraza guca kuri link iri busange muri description ya video, hanyuma winjire. Urabona ko ngewe kuko mazemo mfitemo account, hano urabona ko bambwiye ko narangije gukorera ibi bice by'idolari 0.031305, bikiyongera kuri account yanjye. Niryo banga ry'ama account atanga amafaranga abikurika, ni uko baba bari butange dukeya. So iyo umaze kureba rero, uhita ukanda hano kuri next video, ariko njye sindi buhakande kubera ko urabyumva nyine bahita bandiga copyright. Ahubwo ngiye kukwereka ugera hano uciye he. Yes, ndaza nkande close, hanyuma dutangirira ahangaha kuri utu tuntu dutatu. Reka mbanze makwereke, kuri utu nitwo ugiye gukandaho, verifying neza, ubanza urebe niba handitse, niba uri gukorera ku handitse YouTube, kuko niyo tuba turi gukoresha dukorera aya mafaranga. Nusanga ariho biri, urahita ukanda hano kuri referral, urebe ukuntu watumira inshuti zawe, kuko nabyo bizamura ibyo umayininga. Nabivuga mu buryo bwa mining kubera ko arizo tumenyereye, ariko hano nta kindi uba ukora, uba ureba video gusa. Hanyuma uraza ugakopiya kano kalink kari hano, ukagasharinga bagenzi bawe. Aho kuri level 1 bafite ibyo baguhemba. Hano kuri level 1 baguhemba 10% by'ibyo uba watumiye yarebye, hanyuma kuri level 2 naho bakagenda baguhereza 4%, kuri level 3 baguhereza 2%, bityo bityo mpaka birangiye. So usoje rero, uraza nanone uhita ukanda hano. Ushobora no kudaca hariya, ukaza ugaca hano kuri referral, hanyuma ugakomeza n'ibindi. Yes, hano kuri YouTube iyo ariho biri nibwo uba ushobora kureba video hanyuma ukinjiza bya bice. Urabona ko ngewe ayo nakoreye ni aya ngaya. Yes, ayo ngewe maze kwinjiza nonaha ni aya ngaya. Aya mafaranga arabikurika, ndaje mbikwereka ukuntu abikurika. Ayanjye ngaya, ayo maze gukorera ni ibice bikeya, apana za zindi ziguhereza ibice byinshi ariko bitavaho. Reba neza nimba ururimi rurimo urushoboye, ushyire mu Cyongereza, niba utarushoboye urabihindurira ahangaha. Ntekereza ko aricyo twese twisangamo. Yes, iyo usoje, za hano kuri profile yawe, kuri aka kantu aka aha nyine kiza, aka kantu ugakande, maze urebe kuri profile yawe niba hari ikindi kintu wasetingamo. Hano iyo ushaka gusohoka ukanda hano log out, washaka kureba kuri profile yawe ukandaho kuri my profile, then bakakwereka ibyo umaze gukora. Yes, urabona ko ngewe ndi mu level 4, maze kugera kuri level ya kane, n'ibindi byose n'itariki niyandikishirijeho barazikwereka, hanyuma bakagenda banagusobanurira amafaranga umaze kwinjiza mu bareferral. Urabona njye nayo ayo umaze kwinjiza yose hamwe, referral link yawe n'itariki wiyandikishirijeho, nabyo byose barabikwereka. So mu kugira ngo rero ukoreremo ano mafaranga, uraza ukareba hano handitse ngo video, then wamara gukanda ahanditse ngo video, urakomeza ukareba utuvidewo. Ntago bihagarara, ntago zijya zipfa kurangira. Aha niho ukanda handitse ngo video, bigahita bikujyana muri YouTube. Iyo umaze kurebera hano handitse video, uhita ugaruka muri YouTube udakupye, ukoresheje rya touche rya telefone risubirira inyuma icyarimwe, ukongera ugahita usanga baguhaye indi next video. Reka turebe noneho uko tubikuza. Wowe nujya kuyakorera, uraza kuza gukanda ahangaha handitse video, birahita byikora. So urahasanga n'ubundi bimeze gutya. Nurangiza urebe hano, hano niho uri bukande kuri aka kantu. Ni amasegonda 15 yonyine uba ugomba kureba. Ubwo nyine uragira 16 kuko itegeko ari 15. Ukanze hano kuri watch video, ni directly guhita byijyana muri YouTube. Amasegonda 15 yarangira, ugahita usubira inyuma, ukaza ugasanga byamaze gukunda. Mba mbikoze ariko bandega copyright, ariko reka mbikore urebe ko n'izi z'ahangaha ziyongera, ariko ndabanza mpagarikeho video gatoya. Yes, nuko ubibona hano bambwiye ko maze kwinjiza bya bice. Biba ari ibice bikeya mu by'ukuri, ariko biraza kandi arabikurika neza cyane. Hanyuma iyo ucekinze n'ahangaha ko twari dufite balance, usanga hari uduce twiyongereyeho. Noneho reka turebe igice cyo kubikuza uko kiba kimeze tutarabikuza. Ariko iyo ushaka kuyidownloadinga, ukanda kuri download, ukayibika nka application, kuko wabonye ko nanjye nyifite muri telefone nka application. Mu gihe nta kintu uri gukora, ukirebera utu tuvideyo, ukaba winjiza ukanze hariya kuri download. Hanyuma iyo ushaka kubikuza, ukanda hano handitse payout. Yego, ni gutya, ni ugukanda hano hari payout, then ukaza aha. Wamara kuhakanda, ukareba uko babikuza. Yes, withdraw yemewe mu buryo bukurikira: hari iyi account, kubikuzaho ni amadolari 5. Ntabwo ndi bugushishikarize kuyikoresha kuko nanjye ubwanjye sinyizi nuko ikora, ntabwo mbizi. Hari iyi ngiyi ya kabiri, nayo ntabwo ndi bugushishikarize ngo uyikoreshe. Iyi wapi, nayo sinzi ngo ikora gute, nta nubwo ndayikoresha. Hari iyi Tron, ushobora kuyikoresha nta kibazo. Iyi ngiyi ushobora kuba wayikoresha ntacyo bitwaye, ni iy'amadolari asanzwe, nayo yakira 5. Hari ukubikuriza muri Dogecoin, hano naho bakira 5, nayo ntacyo bitwaye, muri Binance ibamo. Hakaza iyi ngiyi iri hano, ntabwo nyizi. Wowe urabikuza iyo uri bubone nziza, hanyuma uze usome amategeko n'amabwiriza biri hano. Nuba wamaze kuzuza ibisabwa, uze usome amategeko n'amabwiriza biri hano, hanyuma ushyiremo ko utari robot. Iyo umaze kuverifyinga ahangaha ko utari robot, uhita utanga hano nyine icyifuzo cy'uko ugomba kubikuza aribyo ukeneye, then aya mafaranga araza akakugeraho gatanu ku kandi. Iyo ufite ikibazo, kanda hariya hari akantu ka email, hanyuma ukaza ukandikira uyu muntu unyuze hano. Urabona hano arakugusuhuza, akakubwira ko niba hari ikibazo ufite wakimubaza, umwandikira uciye kuri aka kantu. So aragusubiza nyine, urumva nibyo aba ashinzwe. Hari abantu rero baba batazi ngo aderesi ushobora kuyibona gute. Winjira muri Binance yawe, ni urugero, wasoza, reka mbikore nihuta, uraza ugasearchingamo Binance, ni iyi wenda niba ariyo ugiye gukoresha, ugahita uyikandaho. Wamara kuyikandaho igafunguka, wamara kuyifungura ugahita ukanda ahangaha, wamara kuhakanda ugahita uhitamo hano deposit crypto kuri aka kantu, kuri aka. Wamara gukanda kuri deposit crypto, tuvuge niba wiyemeje kubikuza muri Dogecoin, uhita uza ukayisearchingira hano nyine, ukaba ariho ubikuriza usearchingiye ahangaha. Wenda reka turebemo Doge, uraza ukahakanda ukabyandikamo Doge. Urabona ko haje nyinshi, wowe urareba ya yindi bagusabye. Urabona ko muri izi zose twebwe turashaka iyi ibanza. Uhita uyikandaho, wamara kuyikandaho ugahita ukopiya aderesi kayo, ari aka ngaka. Wamara kugakandaho ugahita uza ugakanda copy hano. Iyo umaze gukanda copy aha ngaha, iriya aderese niyo ugenda ugatanga bakakubikuriza 5 kuri 5. Nzaza dukora videwo yo kubikuza mu gihe hazaba hari benshi bayikoze kandi bakeneye kumenya uko babikuza, nzabibakorera. So nimba iyi video igufashije, kanda subscribe, like, share na comments, tujye tubana mu bindi biganiro, kuko hano nta kindi tuhavugira usibye uburyo ubwo aribwo bwose wakoreramo amafaranga ukoresheje telefone yawe kandi bikakubyarira umusaruro. Ciao ciao, ndabakunda cyane.